Uyu muyoboro w'amazi meza ufite ibirometero bitatu uteganya kuzafatirwaho amazi azakwirakwizwa mu ngo z'abaturage. Abaturage bo muri uyu murenge wa Nyagisozi bakaba bavuga ko ari igisubizo kuri bo kuko ngo bavomaga kure kandi n'amazi bavomaga ngo nta suku yabaga afite. Murara Fulgence na Akimana Angelique bavuga ko amazi meza babonye azabafasha gucukubira n'indwara zikomoka ku mwanda n'ikibazo cy'isuku nkeya muri rusange. Gereza amazi twavomaga hariya mu kabande ahantu hatari amazi meza. Mu gishanga aho bita mu Nyamagana cyangwa tukavoma handi hantu kure aho bita ngo ni muri ndabihaze. Ayo mazi ni mabi muri rusange kiragaragara ko ari amazi mabi. Noneho ingaruka rero ziboneka muri ayo mazi mabi kwari ukurwara ibintu by'inzoka, kumesa imyenda ntike, nk'umwanda uragabanyuka mu bantu umuntu azabasha kwambara umwenda umeshe kandi n'inzoka mu bantu zizagabanyuka. Amazi twayavomaga mu binamba. Inzoka ubu nta muntu rwose uzongera kurwara inzoka, nta mwana uzongera kurwara bwaki. None VUP turashimye. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Murenzi Abdara yasabye abatuye uyu murenge babonye amazi meza kuyabyaza umusaruro no kuyarinda kwangirika. Twashyizemo imbaraga kugira ngo aya mazi abisoko yo kugira ngo abaturage bakomeze bagire ubuzima bwiza, imibereho myiza, kongera isuku n'isukura mu ngo, kwirinda indwara. Hari amazi meza, ibindi abaturage barabyikorera nk'uko mwabibonye mu nyubako n'ibindi. Turabasaba rero kugira ngo babe abaturage beza, bafatanye n'ubuyobozi bwabo kugira ngo babyaze umusaruro ibyo byiza baba bagejejweho. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza yanabasezeranyije kandi ko mu mwaka utaha bazagezwaho ibindi bikorwa remezo bagaragaje ko bakeneye cyane, birimo amashanyarazi, imihanda no kubatunganyiriza igishanga cya mwogo kugira ngo bakibyaze umusaruro. Ibi byose ngo bizatuma imibereho yabo itera imbere. Uyu muyoboro w'amazi wa muriki w'abaturage ufite ibigega bitatu bifite ubushobozi bwo kubika amazi angana na metero kibe 35, ukaba kuri ubu ufite ubushobozi bwo kugeza amazi ku baturage basaga 3400. Ndayisenga Trésor Pierre Chanel mu karere ka Nyanza.